Abantu benshi bibwira ko kubwiriza mu mbaraga ari ukuvuga cyane. Abantu benshi bibwira ko kubwiriza mu mbaraga ari ugukubita hirya no hino. No, imbaraga zigaragarira mu guhinduka k'ubuzima bw'abantu, ariko ntabwo ari ibintu byizana, ntabwo ari ibintu byizana. Reka mbereke: nimuhitamo no kuba imirizo, ntuzabe umurizo w'umuserebanya, uzabe nibura umurizo w'inka, kuko nibura umurizo w'inka iwutwarira hejuru. Umurizo w'umuserebanya, iyo uciye mu byondo, umurizo uba wakozemo. Iyo uciye mu mwanda, umurizo umuserebanya, hari igihe uba umurizo w'imiserebanya. Ukabona umuntu arakubwira ngo ndasenga, ngo ariko ni ngo ndasenga, ariko ugasanga urimo urakurikira abantu badafite icyerekezo, urimo urakurikira abantu. Mbwira ukuntu umuntu yifata. Ni nayo ntambara mfite muri iyi minsi at your age.